biravugwa ko muri iyo minsi watangiye kwa ubu uyu buhanzi oya ntabwo ningeze mwubika ntabwo ningeze mwubika ko ubuhanzi bwanjye nkeka ko ntigeze mwubika nubwo abantu wenda bashobora kuvuga ngo maze nta gihe umuhanzi cyashyizweho ngo umuhanzi atagomba kurenza adasohoye indirimbo cyangwa adakoze ibihangano bye ntabwo bavuze ngo ni ukwezi ngo umwaka igihangano igihe kije uragikora n'igihe ufite umwanya ndakeka ntarigeze ndyamisha abanyarwanda kuko ibihangano byarakoze bari bakibyumva njyewe niyo nacecetse cyangwa ntaheruka kuvuga ibyo navuze bisigara bivuga hari abantu bavuga ko ngo baba baragiye mu masengesho y'iminsi 40 kugira ngo basengere abahanzi batasigira inganzo nawe ko nanjye bansengeye oya byaba ari byiza banansengeye kandi kuko ikaza ariko ndakeka atari uko ntagiraga inganzo nibyo nakoraga n'ubundi byabaga birimo inganzo kuko ngira ubuhanzi butandukanye hakaba ikinamico hakaba umuziki hakaba ibya comedy hakaba binini bira ego byose nk'inkirigito ni ukuvuga ngo iyo kimwe kitari gukora cyane utari kukibona cyane ibindi biba birimo gukora hanyuma inkirigito ariko rero nubwo abantu banyuzemo bakumva indirimbo inkirigito ni iya kera bayiruka kera ni iya kera kandi imaze n'igihe koko ariko nifuje ko inkirigito nyikorera ibintu byiza nkayikora nk'uko mbishaka ariko inkirigito iracyahari maze igihe nkugiye mu bintu bya teatre cyane kandi noneho byo kwandika bitari no gukina gukina nigeze kugira igihe nkajya nkina cyane ariko ubu ngubu mpugiye mu bintu byo kwandika cyane kandi ubona ko biri kumfasha niyo mpamvu ntagaraga wenda mu bindi cyane ariko ibihangano byanjye byose ndabyubaha kandi n'abanyarwanda babyubaha batumva ku bihangano nini byabo ntabwo nabijugunye hanyuma muri ino minsi hari indirimbo zawe urimo gushyira hanze hari nk'iyi imaze gusohoka muri ino minsi hari indirimbo ubu ngubu ndi gushyira hanze yitwa Struggle hari n'izindi ndirimbo zanjye nari narakoze nkajya mbika hari nk'indirimbo yitwa Urwo mu mashuka nakoranye na Orchestre Salus Populi abantu benshi ntabwo bigize bayimenya ariko nari narayibitse ariko nayo nayishyize ku YouTube kugira ngo abantu bayumve wumve ubutumwa bukomeye burimo cyane iyo umuntu yumvise Urwo mu mashuka ahita yatekereza urwo ari rwo Urwo mu mashuka ni urukundo oya ni urukundo ni indirimbo ivuga ngo umubiri uragushuka ejo ukaba ibishingwe ukunda sherusha maduka akagukunda urwo mu mashuka abasheri b'abashukanyi nyagasana baturinde ni indirimbo imeze gutyo rero ubwo rero ushobora kuvuga icyo mu magambo muri make ni ugukomeza kwirinda kuko iyo ukunze sheri koko ukuganisha mubi birangira n'ubundi akujyanye habi cyane ugasanga ntabwo birangiye neza nicyo nashaka kuvuga kwigisha abantu b'ingeri zose yaba kuva ku batoya ndetse n'abakuze gukomeza kugira indangagaciro n'imyitwarire myiza nubwo abantu benshi bahora babivuga bakabiririmba ariko njye nagiye ngaragaza ingorane zagiye zibamo muri iyo ndirimbo yanjye mvugamo umusore w'ibigango wari uzi kurapa cyane akivuga mu ruzungu agatangira kuririmba nyuma atumaguye agatabi ashoka inzira y'indaya agiye kurapa ararashya arashya imigeri ubundi buryo urashya imigeri neza buryo cyangwa gufunga amakofe babivuga ubundi iyo waba udedeshye yarapfuye cyangwa byamugendekeye uko byagenda kose ntabwo byabaye byiza ntabwo wajya kurashya imigeri birimo kugenda neza hari igihe urashya imigeri uri muri gereza hari igihe urashya imigeri uri kwa muganga icyo gihe aho uvuga ko yarashyije imigeri hose aho hose iyo igihangano gikoze buri wese aratekereza akavuga ati ngewe ndahitamo cyangwa ndabona byaragenze gutya uretse abyumva kwe ariko bikajya nanone muri bwa buryo bwose bashatse kubivugamo hanyuma mu rwego rwo kugira ngo abantu bamenye izo ndirimbo zawe kuri ubu ngubu wongeye indirimbo ku maradiyo menshi ni icyo ugiye gukora babona bate ubu ngubu ndi gukora indirimbo bita Struggle Weekend ikaba igiye kujya hanze ni indirimbo yerekeranye ni indirimbo nakoze iri ku rwego mpuzamahanga ni indirimbo irwanya ishyirwa ry'abana mu gisirikare cyane cyane bikunda gukorwa n'imitwe irwanya ubutegetsi mu bihugu bitandukanye ku ino si ya Nyagasani ni icyo ngicyo nashaka kurwanya mvuga ko babana ariko by'umwihariko nashaka kugira ngo ngaruke natwe nk'iwacu iwacu babana tubona ku muhanda
babana tubona bafite ibazo bitandukanye tubyara tugashiraho ngaho burya tuba twicira yubona abana bandagwe ku mana nibo bashobora kwigishwa gukora ibibi bikagarukana none bikugarukaho nabi nukuvuga ngo abantu bashobora kumufata bakamwigisha kwiba bakamwigisha kwica bakamwigisha ubundi bugome bwose nubwo dushobora kuba tubacaho tukigendera ukavuga ngo uri mu modoka ya uratambutse urababonye ukabona nabaho gusa barananiranye se cyangwa se ababyeyi babyara ariko nakazi kabo ntabwo ari akazi kabo ni umutwaro wacu twese ni umutwaro w'igihugu umwana nkuriya ashobora kunyuzwa cyangwa akigishwa ibintu bibi bikazatugarukaho akigishwa ubandi akigishwa kugira nabi bikatugarukaho twese niyo mpamvu ikira kibazo cy'abana b'inzererezi abari ikibazo twese tugomba kugira ngo turwane intambara kugira ngo kibe cyakemuka mu buryo bwa bwose inzego zose ku bushobozi bwa buri muntu wese